Hanyuma Theo, reka turebe gato no kubijyanye n'amadini. Uzi ko sinzi niba ujya mu rusengero gusenga. Njya mu rusengero ngene n'Imana kibaho. Ariko nyine bimwe mu bikorerwa mu madini hari byo ntajya nemera. Hanyuma rero ndabona bamwe mu bapasiteri baramaganira kuri abita bakozi b'Imana bagakubita abaturage, abandi bakabaryamisha hasi mu rusengero bababeshya ko ngo bari kubikoreshwa n'imbaraga z'Imana ngo n'umwuka wera. Bavuga ko abakurita abakristo bitwaje imbaraga z'Imana babashaka kumeza ababona ngo babashaka kwemeza abababona ngo barusheho kubatinya babone nyine ko ari abanyabitangaza. Ku ruhande rero rw'abaturage bo bagasaba leta ko yakumira inyigisho nk'izi, kuko ngo gukubita umuntu bishobora no kumuviramo uburwayi. Reka tubanze twumve iyi nkuru ya Didas n'ibizi, ubundi mu kanya turagaruka, ariko namwe mutubwira imikorere n'inyigisho zitangwa n'abanyamasengesho muri rusange mubibona gute. Reka dukurikire iyi nkuru. Ku mbuga nkoranyambaga video ikomeje guteza impaka igaragaza umupasiteri uvuga ururimi rw'igiswayiri arakubita abakristu inshyi, arakubita atavangura abana, abagabo ndetse n'abagore. Ntiyababariye n'umugore wamuhunze, yakomeje kumwirukankaho ari nako amukubita inshyi mu mutwe. Arabibakorera yitwaje ko ari gukoreshwa n'imbaraga z'Imana zigamije kubabatura no kubakiza inyatsi. Ibimaze kwamamara nka deliverance, ubuhanuzi buvanzemo gukubita, kubazunguza ndetse no kubatura hasi utitaye uko bagwa n'icyo bituyeho. Abaturage bashidikanya ku mbaraga zikoresha ababiyita abakozi b'Imana. Hari n'abavuga ko batakwemera gukubitwa nabo. Nigeze gusengera mu itorero rimeze kuriya, ariko nabonye nta bivamo ngemba ndivuyemo. Hari igihe bakubita nk'umudamu hasi ukabona yambaye ubusa, hari igihe bamusengera ukabona ameze nk'umuntu wapfuye ahwereye, mbese ukabona bitanze umutekano mukeya. Bavuga ngo bamukuyemo ibifukunyo nyine baramusengera ngo bafite ibisazi bimuvemo. Ibyo biriya ntabwo mbyemera, ni amacenda yo kuvuga ngo abantu ngo barabakiza ibyaha ngo barabakora n'imyuka mirangiye, ntabwo mbyemera. Ankubise abaya najya no kumurega njyewe. Urumva ufata umugore uri umugabo mukandagiyeho, urumva atari hohoterwa se? Ku ruhande rw'abigisha ijambo ry'Imana nabo ntibemeranya n'izi nyigisho zihungabanya abaturage. Pastor Desire Habyarimana agaragaza ko hari n'abakora ibirenze gukubita, ni imigirire agaragaza ko irimo ubushukanyi ndetse yabanye kure n'inyigisho z'Imana. Mu by'ukuri ibyo abantu benshi bakunze kwita deliverance cyangwa se kubohorwa, abantu benshi babigize ubucuruzi cyangwa se babigize gushaka indamu, hakaba harimo na escroquerie mu buryo bwihishe. Ni byiza kubasengera ariko hatarimo torture, hatarimo kubabaza umubiri, kuko imbaraga z'Imana zishobora gukora umuntu umukozeho cyangwa utamukozeho. Ariko gukubita biriya mu mutwe, hari abatwikisha abantu ipasi, hari ababakandagiraho, hari ababanywesha ibintu bitabaho, ntabwo mu by'ukuri ibyo bintu byose ari ukubohorwa. Ahubwo umuntu abagira ngo agaragaze imbaraga ze n'uko akomeye n'ibintu byinshi kugira ngo yigarurire abantu. Hari n'abandi babesha ibitangaza akapangana n'abantu bakajya gutanga ubuhamya bw'ibintu bitabayeho kugira ngo yigarurire imitima y'abantu. Kuri njye icyo nita kubohorwa, nemeranywa na Bibiliya, kubohorwa bikogwa iyo umuntu akijijwe akakira Yesu umwami n'umukiza mu mutima we neza, arabohorwa. Ku ruhande rwa Pastor Ngarambe Albert washimangira ko kubohora ari igikorwa gikorega umwuka, kuri we nawe ntiyiyumvisha uko hazamo imigeri myinshi. Ntaho byabaye, si Yesu wabikoze, si intumwa zabikoze, ntaho tubibona mu byanditswe byera, mbese ni ibintu by'ibihimbano. Ariko si ubundi deliverance ko ariyo mu buryo bw'umwuka, inshyi zizamo zite, imigeri zamo gute? Ese ni umubiri baba delivera ni niki iyo bakubita umuntu iki? Ngiye mbona ahubwo biriya icyo baba bagamije rero si ikindi. Icya mbere ni ukugira ngo bigaragaze, bagaragare ko ari abakozi b'Imana b'ukuri, b'abanyembaraga, mbese bafite impano. Ababwiriza ubutumwa bwiza bagaragaza ko muri iyi minsi abaturage benshi bashishikajwe n'inyigisho zuzuyemo ibitangaza. Ibi bigahurwaho abigisha bamwe gukoresha amayeri menshi n'inyigisho zuzuyemo ibinyoma n'ubufindo kugira ngo bemeze imbaga, bityo nabo barusheho kubayoboka no kubahundagazaho amaturo. Aba basaba abaturage kudashidukira inyigisho nk'izo,
ahubwo bakizera Imana aho kwizerera mu bitangaza bishyuye amafaranga. Didas Nibizi Flash TV I Kigali. Didas Nibizi tugushimire cyane to kuri France. De France urumva mu Kinyarwanda kize uratwabwa ngukira. Nuko nuko kubohora niwo kwezi umuntu cyangwa ko niwo kumubohora mu byaha eh kumukura bibi ukamukura ukamweza yes eh urumva reka ngubwire ibintu by'amatorero n'amadini tuvugishije ukuri usanga navuga ko hari ababikora bakabikora wenda navuga ko ari mu buryo bwiza ariko hari nabandi babikora bikazamo wenda n'ikintu kimeze kakavuyo cyangwa ubudasanzwe ufite cyangwa no gutera abantu ubwoba byonyine iyo buze ngo nutezwa nibata gukora deliverance ntago uzajya mu ijuru cyangwa ntago uzatera imbere ubwabyo byo n'ikibazo none uburyo bikora rero nk'uwo pastor wakubitaga umuntu harabafata ngo n'amapasi bakakubitaho n'amabuye n'amabuye bakavuga ngo turimo kugukora deliverance bakabaryamisha yesi ngo kajya afata nk'ikirenge akamukandagira ku musatsi cyangwa ku mutwe none wa muntu kwera ko ariko ngo ari kubyizera ngo bikazagira icyo bitanga rimwe na rimwe hari igihe babikora bimeze nko guhohotera umuntu cyangwa usibyo na biriya hari n'ibindi bivugwa kwa kundi ngo barara mu byumba by'amasengesho ngo arimo kugusengera ngo uzakire gusengera umuntu birashoboka ahubwo mu minsi mike ugasanga abagore n'abakobwa bakwemye inda z'abapasiteri ese iyo deliverance y'iki gihe igezweho niyo ahubwo nicyo abantu bibaza ntabwo ari dushyigikiye ko abantu buri muntu wese afite uburenganzira bwo gusenga rwose mu idini ashaka ariko nanone inifu wamaze kubona ko harimo kuza ibintu bimeze nk'akavuyo no kugutesha umutwe no kugukubita rero buri muntu barimo kugenda bagira kuri iyi hari gihe usanga nk'umupasiteri afite abantu bagera nko ku 10 cyangwa 15 na 5 yapanze nabo bazi izo iryo bangaze ye akajya bibakorera bigatuma nabandi bazi biriya bintu na bimwe muri bwa buhamya tujye twumva ku maradiyo cyangwa no ku mateleviziyo haba hano mu Rwanda ndetse no hanze burya bimwe biba ari ibicurano ari ibicurano ari ibintu bavumbuye abashaka gukora ibitangaza ngo ikinga amazi ngahinduka amaraso ariko bikaza kugaragaza uburyo abantu aba yapanze n'abantu cyangwa ngo azura abantu bapfuye hari nabo bafata umuntu bakamushyira muri serikeye kandi umuntu ari muzima agahita ahaguruka avuga ngo yari muzima ariko none yari yapfuye none ni muzima ngo kubera muri ibitangaza mukora ikibazo gihe nibaza muri iyi minsi habaye iki kuko n'umuntu nawe ubundi agomba gukoresha n'inyurabwenge agomba gukoresha ubwenge niba wa mugani duhere kuri ibyo by'amafaranga umupasiteri cyangwa umubwiriza aho tubakubwira ati wowe zana amafaranga ufite noneho ndakongerera urabona menshi none byibuze se yaguhaye utarinze wowe kumuha ariko reka nkubwire icyo urwo ni urugero none ugasanga wa muntu afite ibihumbi bitatu byonyine arabitanze asubiye mu rugo abana babuze n'igikoma cyo kunywa akagenda n'amaguru ahubwo reka nkubwire ikintu kimwe ugira ngo ni Xi Jinping niwe uheruka kubivuga perezida w'Ubushinwa niba hari ikintu abanyafurika bafashe mu mutwe uko bakibwiwe n'abakoroni niyo iyobokamana barababwiye bati mujye musenga kuri uyu munsi mubikore mutange amaturo mubikore mujye kugira kugira ujye ubwiyiriza akabwiyiriza urumva icyo ni ikibazo cy'imyumvire niba hari ibintu umunyafurika yafashe uko byakabaye nibyo bijyanye n'iyobokamana niba hari ibyo bamubeshye mu buryo butandukanye nibyo ngibyo birimo si ukuvuga ko abigisha iyobokamana bose babeshya abantu babyumve neza ariko hari bamwe kandi bagenda umubare wabo wiyongera uba munini bagiye babeshya abantu babeshya ibyo ngibyo birazwi twakunze kuba hano urugero mu gihugu cya Uganda byigeze kuba uwitwa Kibetere yari afite itorero abwira abayoboke be arababwira ati muzazane umutungo wanyu wose muwuzane abafite amafaranga muyazane abafite amatungo mugurishe muzane amafaranga noneho ngiye kubasengera twese tujye mu ijuru niba ari ikintu kigora abanyafurika cyangwa bakira vuba ni ukubayobya ubicishije mu iyobokamana ibyo ngibyo birahari ntabwo uri mu Rwanda ari hehe mu bihugu byinshi bya Afurika usanga abantu bya bindi bita babyita ravage de cerveau cyangwa
brainwashing ni nibagita brainwashing ukuvuga ko ni nkaho umuntu baba bamufashe bakamwoza mu gwego n'imerero ukamukura n'imerero ukamukura n'imerero ukamukura ibyo byabaye kuri kibgeterero afata mu bakristo mu gihugu cya Uganda abantu barabizi byarabaye noneho aragenda bashira mu iteraniro mu itorero arabasengera abasengera bose aravuga ngo numuhumirize noneho tugiye kujya mu ijururi icyarimwe batangira gutwika aravuga ati niyo mwakumva ububabare mumeze niko mugiye mwinoza aratwika batwika inoza itorero we ya mafaranga yose bakusanyije yashyize mu mifuka baruzuza amadorari abashiringi ibiki byose we aca abaca muri humya rigendera abakristo benshi bapfira muri rwa rusengero barutwika waragenda ndibuka ko icyo gihe bashobora kuba baramufatiye mu gihugu cya Kenya cyangwa nawe yaciwe ariko amakuru nibuka imiryango yafatiye mu gihugu cya Kenya bivuze ngo abantu bajye bumva ko gusenga ni byiza gusenga imana kandi nanone bakubwira ngo no gusenga buryo imana ifashe uyifashishe cyane ntabwo uzirwa kandi imana yaguhaye ubwenge n'uburuzaza ukitekereze neza no kuvuga ko niba udatekereje neza ukikorera ibyo umuntu akubeshye ukabikora mu buryo cyangwa akakubwira ngo ntukore wiri gusenga mu mari minsi 30 utarya utanywa ukabikurikiza umenye ko rimwe na rimwe uburimo kwiyica kandi wica n'umuryango wawe n'iterambere ry'umuryango wawe cyane bivuze ngo angahe inzego za leta n'izindi zitandukanye ziba zikwiye kubisobanurira abaturage ndetse n'abagiye muri ibyo bibazo bakabakurikirana kuko usanga bamwe mu bapasiteri cyangwa abanyamatorero bafitemo izindi nyungu izo nyungu zo kugira ngo babone amafaranga batakoze bahabwa ibyo bintu by'ubusa babo bafata abayoboke babita intama intama ye noneho ni nka bya bindi byo kuvuga ngo umushumba ubundi akamiza aragiye kandi njye nkubwiye uko mbibona muri iyi minsi abapasiteri akenshi iyo twakomoje kuri iyi ngingo benshi mva hano basa n'abanyuka inabi bavuga ngo Imana ngo tuzabonana ngo bandi kugandisha abantu ngo tugandisha itorero ry'Imana ugiye kureba uwo madini yemeye mu Rwanda n'amategeko yanditse arasaga 700 aha hari muri rusange barimo na tarayemerwa arasaga 200 ariko na bira bintu harya ne RGB yazanye byo gukora mu buryo bwa kinyamwuga n'uyo waba uri idini cyangwa itorero biriya nabyo ni ibintu byiza kandi nanone ukaba pasteur umuvuga ariko sako numva ariko kuri icyo bo bamwe barakubwira ngo abahanuzi benshi buriye ngo ntago bari barize aya ibyo by'abahanuzi se none promoma abahanuzi baracyabaho kandi yita abahanuzi nuko byinze bavuga ko ari abahanuzi umva nyine kare uko byiyita dukurikije bibiliya nta bahanuzi kuri ubu bariho abahanuzi baramakera bura sete estama irabirikana harabita abahanuzi ngo abandi barahari oya abo ni ababyita kuko n'abantu bose barakubwira ngo kanaka arabyita ni umuhanuzi gute se nibyo ngibyo raga hari igihe se kitagira abahanuzi abahanuzi ba abahanuzi ngo oya niyo bazaza abantu bose bakubwira ko igihe cy'abahanuzi cyari cyakera n'igihe cy'ibitangaza n'igihe cy'inyu imana ngo kwa kundi imana yahanishaga ibihano bikomeye cyararangiye bakubwira ko dukurikije bibiliya ivuga ko ancien testament haje nouveau testament ikiragano cya kera cyane cyavuyeho haza ikiragano gishya cyaje mu hanini kigamije kugira gute ubwumvikane n'abantu bumvikane no kubabarirana no gukora kuko mu kiragano cya kera uwicishaga inkota bamwicishaga iyindi noneho mu kiragano gishya ahubwo ugukubisa urushyi ugahindukira itama ukamwereka irinde uwo mu rwego rwo kubabarira ibyo ni byemerewe dukurikije ibi biri kubivuga iyo ni filozofi yagiye ishyirwa ahagaragara n'abakristo siko bimeze niko bimeze ariko wenda mbere yuko tuza no gufata akaruhuko nk'icyo mvuga abaturage nabo bakoresha ubwenge Imana yabahaye ntabwo byakumvikana uburyo umuntu arwara kandi turacyabibona Theo aho kugira ngo ajye ku kigo nderabuzima cyangwa ibitaro bimwegereye ngo ajye kwa pasiteri hari n'abagore hari n'abagore aho ahubwo akabwira ngo ajye gushaka abantu bamusengere ngagiye gushaka abantu bamusengera abantu bakamusengera icyumweru kimwe nyuma yaho akaba arapfuye kandi iyo ndwara arwaye yashobora kujya kwa muganga cyangwa ku kigo nderabuzima bakamuvura noneho kwa kundi bavuga ngo ari kumusengera iminsi niko igenda yicuma ya ndwara irushaho kugenda yiyagrava
iba mbi cyane mu mubiri we ahubwo ibyo bintu byo bigomba gucika muri iyi minsi niba turi no kuvuga ngo noneho mu gihugu cy'abaturanyi hari kuvugwa Ebola ibaze noneho mu ndaramutse arwaye abantu bakagenda ngo bagiye kumusengera sengera Ebola ahubwo agahita abanduza agahita abanduza automatic rwose ahita abanduza imico nk'iyo ngiyunda ahubwo ibigomba none se urwo rugero rutanze ni rwiza cyane none se umwe wa wanduye Ebola se bavuga ko ari umupasteri muri Congo muri Congo uri wagiye gusengera abantu ahubwo barwaye Ebola akavari akagigoma siko igoma yahise igaragara bwa mbere yavuye ngo nawe agiye muri